Gutwita Magic. Reka ngusuhuze nguhe ikaze. Komeza ugiri ibihe byiza kandi umererwe neza ukurikira Gutwita Magic TV. Yumwerekome ikaze wowe udahwema gukurikira inkuru n'ibigana tubagezaho bitandukanye. Ku myidagaduro ndetse n'ubuzima bwa buri munsi bwaba ubwo mu Rwanda ndetse no hanze. No hanze yarwo mbabwira ko wowe ukurikiye iki kiganiro uri muri diaspora cyangwa mu bice bitandukanye by'isi uhereye muri East Africa, mu Burundi, muri Uganda, Kenya n'andi hose waba uherereye by'umwihariko ushobora gukoresha website yitwa Hopscan igufasha kwishyura igufasha mwebwe abacuruzi kugurisha ibicuruzwa byanyu ku isi hose niyo platform mpuzamahanga wasangaho za farmasi niho wasanga za clinique niho wasanga alimentation liquor stores ndetse n'izindi business zitandukanye kandi zihariye kandi byose biroroshye cyane koresha website www.hopscan.com. Iyi nkuru rero ngiye kubabwira none ahangaha ni inkuru idasanzwe kuri wowe udukurikiye harimo abo byamaze kubabaza cyane hano muri comments ndi kubibona mu gihe hari kuba ku nshuro 12 irushanwa ryo guhitamo umukobwa uzabanyampinga w'u Rwanda Miss Rwanda 2022 nkuko mbibona kuri Instagram ya missrwanda.rw hari announcement yanditse mu rurimi rw'icyongereza ariko ndagerageza kubabwira mu kinyarwanda. Irushanwa rya Miss Rwanda baragira bati twifuzaga kubabwira yuko no kumenyesha public cyangwa se mwebwe audience mukurikira Miss Rwanda ko umukontestant Nkusi Linda cyangwa se umwe mukobwa bahatanye witwa Linda Nkusi akaba ari nimero 43 niba mu muzi n'umukobwa usanzwe ukina muri sinema asanzwe akina muri filime yitwa Bamenya series ndetse agaragara no muri comedy videos zitambuka kuri channel ya YouTube yitwa Freemax TV. Uyu mukobwa rero Nkusi Linda ni inshuro ya kabiri yari yitabiriye Miss Rwanda nkuko nubundi muri Miss Rwanda 2021 yari yayitabiriye. Uyu mukobwa rero yamaze gusezera mu irushanwa rya Miss Rwanda. Nkuko bigaragara kandi baravuga ko mu ibaruwa yandikiye management ya Miss Rwanda organization Nkusi yavuze ko avuye muri competition bigende ku mpamvu ze na famiye bivuze ko ari impamvu ze bwite ndetse na famiye. Reka tubaze tunyure muri comments. Iyi announcement hari uko bamwe mu bashyigikiye Linda Nkusi abari bamaze iminsi bari kumutora abari bamushyigikiye bayakiriye harimo uwitwa Izere Honore aragira ati ahite asimbuzwa Clara waundi uvuga France neza. Hari wanditse ati bad news n'uwitwa Mutesi. Hari uwitwa Mbabazi Eric aravuze ati asanze atwite ashyiraho utubazo twibaza gusa ndamufana ibyiza biri imbere ariko ntiwari ukwiye kuvamo rwose. Uwitwa Kayigije ati Zaba missed call aramusubiranye da abazi Zaba missed call ni umusore bakunda kugaragara ku mbuga nkoranyambaga bavuga ko bari mu rukundo cyangwa bakundana. Uwitwa Aimable Pacifique ati ubwo yimanye ibintu. Uwitwa Swaibu Ibu wasanga yakarenze. Benshi bababajwe n'iyi nkuru ndi uti my favorite. Abandi bavuze bati satani ni mbi. Uwitwa Kalisa Joe ati reka dutegereze ukuri turakumenya vuba ha rwose. Ubwo nyine amabwiriza bamuhaye yayanze. Ni byinshi bavuze ariko nyuma yo kubona iyi nkuru no kubona amafoto ya Linda abiri na nyuma yuko abakobwa bari muri Miss Rwanda uyu munsi ku munsi w'abagore ku itariki ngaruka mwaka itariki ya 8 werurwe buri mwaka umunsi mpuzamahanga w'abagore aba bakobwa bari bagiye mu gikorwa mu iririma mu gikorwa cyo kwifatanya n'abandi badamu cyangwa se abari n'abategarugori kwizihiza kwishimira ishema ry'abagore cyangwa se
ibyiza abagore bagezeho ndetse no kurushaho kubisigasira. Uyu mukobwa rero waruhagarariye intara y'Iburasirazuba akaba rero yamaze gusezera muri Miss Rwanda. Linda Nkusi yagize amahirwe yo kugera kuri final mu gihe ndetse hari na byinshi biteganyirijwe abakobwa bose bari barageze muri 20, ariko mu kanya gashize gato tumaze kugirana ikiganiro n'umuvugizi wa Miss Rwanda Organization yitwa Miss ni mwiza Meghan. Tugiranye ikiganiro cyihariye gikubiyemo byinshi byatera Linda Nkusi gusezera, asubiza ibyo bibazaga niba uyu mukobwa adatwite, iby'umuryango, yasobanura impamvu nyakuri yatumye uyu mukobwa asezera. Kurikira iki kiganiro. Umukobwa witwa Nkusi Linda no mu bakobwa 20 bari guhatanira Miss Rwanda 2022, mwanditse muvuga ko yasezeye muri boot camp mu gihe muri gutegura ko umwe mu bakobwa uzava mu Miss Rwanda n'uyu munsi muri mwagiye mu bikorwa iririma byo ku munsi w'abagore. Byagenze gute nk'ubuvugizi bwa Miss Rwanda, niki cyateye umukobwa gusezera? Her own personal reasons atifuje ko zatangazwa iby'abantu bari kuvuga hanze. Nta muntu uzi really the reason yasezeye hanze kubera yuko ni personal reasons atigeze atangaza. So amakuru yandi yose mwumva yasezeye. Hari abo mbonye muri comments bavuga ko umukobwa ashobora kuba atwite, mwebwe mukaba mwamuhagaritse mu irushanwa. Ntabwo ari ku ubusanzwe muri competition donc yarageze he, yarahagaze gute mu irushanwa? Ese nta burwayi bwihariye yagize? Abakobwa bose bari kuri level navuga yuko ari ine. Nibwo bagisanga icyumba cya kabiri. Yego bakoze ama assessments ariko ntabwo biratangazwa amaposition yabo. So ntabwo nahita mvuga ngo yarageze ahangaha, ariko ni umukobwa ufite potential, ni umukobwa wagaragazaga yuko hari icyo bafite, yifuza gukora, yifuza kugeza ku Banyarwanda, kandi ibyo nibyo ntabwo birangiye. She'll still do it even outside of Miss Rwanda. Ubwo iyo umukobwa avuye muri boot camp nka gutya, ubwo wari umukurikiye mu majwi y'aba judges, niwe mugiye guhita mwohereza Nyamata biragenda gute? Kubera icyo adasimburwa kugira ngo kuri finale n'ubundi abari abakobwa 20 kandi uwo ngubo wajya kuza yaba yaratakaje icyumweru cyose n'indi minsi, ntabwo itura ngise yatuzanye kuko ubwo ni iki rero nka Miss Rwanda mwabwira Abanyarwanda none ahangaha competition na boot camp abakobwa barimo byo magingo yangaha bigeze he? Ni mu cyumweru cya kabiri, bageze mu cyumweru cya kabiri, biri kugenda neza, everything is going well. Abakobwa baritwara neza, nta kesa zidasanzwe zirimo. It's going on well. Finali za ku itariki 19. Ibindi ndumva ibyinshi bitangazwa kuri paji zacu. Nawe ku giti cyawe dutangiye iki kiganiro umbwiye ko hari abantu mbuga nkoranyambaga donc bafite wenda ibyo batekereje bakimara kubona iri announcement yanyu, cyane ko ubwo nk'abamufana bo bagomba kugira ibyo batekereza, bagomba no kubabara kuko muri competition equipe cyangwa umuntu ushyigikiye iyo agize weakness runaka none nko kuva mu irushanwa bizamo sentiment. Nta kibazo cyihariye Nkusi Linda yigeze agirana wenda n'ubuyobozi bwa Miss Rwanda cyangwa wenda akaba yakora nk'ikosa? Linda ni umukobwa utwara neza. Linda ntabwo agira uretse neza nta mukobwa mugenzi we bigeze bagirana ikibazo. Nk'uko nabivuze na Nyamisiremo, Linda yasezeye for her own personal reasons, impamvu ze bwite zimuturutseho cyangwa ziturutse ku muryango bitumye asezera. Ababyeyi nibo bamukuye muri Miss Rwanda? Ababyeyi byo barabishyigikiye,
ko ava muri competition defendi kwera ko umwana yafashe assign decision bigendeye kubyo we umuntu yumva bimubereye kandi ubwo burenganzira bafite bwose ari twebwe ari ababyeyi kubaza yuko igihe gite yo ari we have to respect it enough kumureka agakora chasing urakoze cyane Meghan Mama. Cheetah. Magic.